Mu myaka itandatu ishize mu bihugu 153 byakorewe igenzura n'ihuriro mpuzamahanga ryita ku bukungu World Economic Forum harebwa uko uburinganire buhagaze. U Rwanda rwakomeje kuza mu myanya 10 y'imbere ya mbere ku isi mu kwimakaza neza ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye. Gusa nubwo bimeze uku, bamwe mu batuye mu karere ka Muhanga mu murenge wa Nyamabuye bumvikana bavuga ko kuba hari abatarasobanukirwa neza n'iri hame biri mu bituma amakimbirane muri imwe mu miryango yiyongera. Aba ni bamwe muri bo barabigarukaho. Uburinganire si ukuvuga ngo umurimo wakora n'umugabo yawukora, hari imirimo umugabo batagomba gukora. None se ubwo tuvuge waba uri mu rugo ashobora kubikora wenda udahari, ariko mu gihe uhari ugomba kumenya ko imirimo y'urugo ari iyawe. Buriya umugore agomba kumenya inshingano ze z'urugo rwe. Haba mbese mwashyiramo ubwuzuzanye mugafatanya, kandi nta nubwo waba agomba gukora uturimo utagomba gukora. Hari imirimo abadamu dukora abagabo ubona batagomba gukora, ashobora kuwukora udahari, ariko mu gihe uhari kumenya ko ari ibyawe. Oya, uburinganire si ukuba umugabo yakoza amasahani ngo byose mubikore abikore. Buriya imyumvire y'abantu si kimwe. Hari umugore wabwira umugabo ati gutya na gutya, umugabo yabyanga, ni kwa kunda amakimbirane aze, bakarwana bakagira gute ibintu mu rugo ugasanga byadogereye. Nk'uwo nguwo aba ashaka inyigisho zihagije ugahozaho. Ntabwo navuga ngo umugore ntiyavuguruza mu rugo, ubonye kitagenze neza yansobanurira nkumva ukuri kwacyo, tukagikora ikintu twagiyeho inama. Rimwe ni uko hari n'umugore nyine ushobora kumva uburinganire, wenda kumva ko ari we ushobora kuyobora urugo, ugasanga wenda umugabo ntamufata nk'umugabo koko, ukumva ko ari we mukuru uri aho, ukaba ari we ushaka kuba wayobora urugo. Kuba abantu barabwumvise nabi, ugasanga umugore utamubwira uti taha usanga urugo, akumva ko uburinganire nawe ari ugusohoka akigira ku kabari, umugabo akaguma mu rugo. Umugabo rero nawe yabibona atyo, akumva ko uburinganire bavuze nta cyiza cyabwo hari, wenda bashatse kugira ngo baganze abagabo. Niba umugore agiye mu kabari ke n'umugabo yaho abona akanya akajya mu ke, iyo batashye biteza umutekano mukeya mu rugo. Cyane cyane hakongerwa inyigisho. Umugore ho barajya mu kabari kageze saa sita z'ijoro ntabitinya. N'abagabo hari abatarishye. Abagabo hari ujya ku kazi yataha kumva ko yakwigira ku kabari, wenda nayo akora agataha yamaze. Cyane cyane hakongerwa inyigisho. Agaruka kuri ibi bivugwa n'aba baturage, umuyobozi w'ikigo gishinzwe kugenzura ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye mu muryango nyarwanda Rose Rwabuhihi arumvikana avuga ko nubwo hari ibyamaze gukorwa, gusa hateganywa gukomeza gushyiramo ingufu kugira ngo abaturarwanda barusheho gusobanukirwa n'iri hame ry'uburinganire. Dufite igihugu cyashyizeho amategeko n'amabwiriza atavangura, hari na za politiki, hari n'inzego turimo natwe urwego dukorera ruzima. Ni ukuvuga ngo aho ngaho igihugu cyacu cyakoze ibigomba gukorwa kugira ngo ibishobora gutanga umuyoboro biboneke. Amategeko ariho, amabwiriza ariho, inzego ziriho, ariko hari ikintu kirwana nacyo, ni ikintu cyitwa amarangamutima. Amarangamutima y'uburyo twakoze twese agituma wumva ko amashuri y'umukobwa ntacyo amaze, utatanga amafaranga ngo umwana wawe yiga, gufata abana b'abana bagasambanywa nacyo ni ikindi nacyo kipfo by'uburinganire bw'abantu. Biravuga rero ngo ni ngombwa yuko buri wese agira izo nshingano zumva nk'ibyiza igihugu gifite, kuko igihe hari umunyarwanda udahabwa uburyo ashobora kugira ngo akorere igihugu cye, akorere umuryango we nawe yikorere, akabivutswa kubera yuko gusa ari umugore cyangwa ari umugabo. Icyo gihe wishe ihame ry'uburinganire, uba wishe amategeko y'igihugu, uba uhemukiye umiryango, uba uhemukiye igihugu cyawe, kandi nawe ntabwo ushobora gutera imbere igihe ukora gutya.
Amakimbirane yo mu muryango agaragara mu bice bitatu, harimo ayo hagati y'ababyeyi bombi, hagati y'abana n'ababyeyi ndetse no hagati y'abana ubwabo. Ibisaba ko hagira igikorwa nk'uko bivugwa n'abo baturage bamwe mu bitwikiriye ihame ry'uburinganire bagakora ibikorwa bikurura amakimbirane mu muryango, bakongererwa ubumenyi basobanurirwa uburinganire mu buryo bwimbitse. Louis Patrick Muhirwa, Prime TV mu ntara y'Amajyepfo.